Banyarwanda, Banyarwandakazi, bakoresha, bakozi, bafatanyabikorwa mwese mu iterambere ry'umurimo mu Rwanda. Mbifurije mwese umunsi mwiza w'umurimo no gukomeza kwirinda icyorezo cya coronavirus COVID-19. Nk'uko mubizi, buri mwaka tariki ya mbere Gicurasi, u Rwanda rwifatanya n'isi yose kwizihiza umunsi mpuzamahanga w'umurimo. Uyu mwaka, uyu munsi ugeze mu gihe isi n'igihugu cyacu bikomeje guhangana n'icyorezo cya COVID-19. Niyo mpamvu nta birori byateguwe haba ku rwego rw'igihugu cyangwa ku rwego rwa buri kigo. Icyorezo cya COVID-19 cyagize ingaruka mbi ku buzima, ubukungu, imibereho myiza, urujya n'uruza rw'abantu n'ibintu no ku murimo. Ku bakoresha, abakozi n'imiryango yabo, ingaruka zigaragarira buri wese mu byiciro binyuranye by'imirimo. Turazirikana abakozi, abakoresha n'abandi bose banduye iki cyorezo, turabifuriza gukira vuba kandi turishimira ko bakomeje kwitabwaho na Leta yacu. Turazirikana kandi ubwitange rw'abakozi bose bakomeje kugira uruhare mu kurwanya COVID-19, cyane cyane abo mu nzego z'ubuzima, iz'umutekano, izibanze na buri wese ku ruhare akomeje kugira. Hari icyizere cyo gutsinda iki cyorezo twese tubigizemo uruhare, dukomeza kubahiriza ingamba zashyizweho n'ubuyobozi bw'igihugu cyacu, burangajwe imbere na Nyakubahwa Paul Kagame, President wa Repubulika y'u Rwanda, harimo n'izafashwe mu nama y'abaminisitiri yateranye ku itariki 30 Mata 2020. Uyu mwaka, umunsi w'umurimo, twawizihije ku nsanganyamatsiko igira iti: duteze imbere ihangwa ry'umurimo, dushyigikire ibikorerwa mu Rwanda no guhanga udusha. Gushyigikira no guteza imbere ibikorerwa iwacu tubifitemo inyungu nyinshi kandi bikwiye kudutera ishema, kuko byongera imirimo ihangwa, byongera amadevize, bidufasha kugabanya ibyo dutumiza mu mahanga, tukongera ibyo twerezayo kandi binadufasha kubona ibisubizo bikwiye ku bibazo bihari. Dufashe nk'urugero rw'uruganda rw'ibikomoka ku buhinzi n'ubworozi. Iyo urwo ruganda ruvutse, rutanga imirimo haba ku bakozi barwo ndetse n'abahinga cyangwa aborora, kuko rukenera umusaruro wabo bakawubonera isoko, bagakora bakiteza imbere. Inganda zinyuranye zitabiriye gukora ibikoresho bidufasha guhangana na COVID-19 nazo ni urugero rwo guteza imbere ibikorerwa iwacu. Gushyigikira ibikorerwa mu Rwanda ni ukongera ubushobozi bwo guhanga imirimo mu byiciro binyuranye by'ubukungu, bityo bikwiye kuba inshingano n'ishema bya buri wese, kandi tugaharanira kongera umusaruro n'ubwiza bwabyo. Kuri uyu munsi ntitwabura no kuvuga ku bijyanye no kuzigama, kuko ni inzira yo kongera ishoramari n'ihangwa ry'imirimo. Abakozi n'abakoresha bakwiye gufata iya mbere mu kwimakaza no kwitabira uyu muco ubu no mu gihe kizaza. Imyumvire ya bamwe ikiri hasi yo kumva ko hizigama ufite ibyo yasaguye cyangwa uhembwa menshi ikwiye guhinduka. Kuzigama ni umuco ushoboka kuri buri wese ashingiye ku bushobozi bwe. Ibi bihe byatweretse ko ubuzima buri imbere budusaba kurushaho guteganyiriza ejo hazaza, kuko niyo mahitamo akwiye, kandi uwo muco ugatozwa n'abakiri bato. Ubwizigame mu gihugu cyacu buracyari ku gipimo cyo hasi kingana n'10% by'umusaruro mbumbe. Mu gukemura icyo kibazo mu rwego rw'umurimo,
leta izakomeza gufatanya n'izindi nzego bireba hagamijwe kurushaho gutekereza ingamba zo gufasha abakozi mu byiciro byose by'umurimo kuzigama. Iyo tuvuga ibijyanye n'umurimo ni ngombwa kandi kuzirikana akamaro ko gukorana n'ibigo by'imari bikarushaho gukorana n'abagwiyemeza mirimo cyane cyane urubyiruko rukomeje kugaragaza ubushobozi rwifitemo bwo guhanga udusha. Turazirikana kandi ko ingaruka za coronavirus zageze ku mikorere n'imikoranire hagati y'abakoresha n'abakozi ndetse zigabanya umusaruro wagombaga kugerwaho. Kugera ku musaruro wari uteganyijwe birasaba gukora mu buryo budasanzwe. Iki rero ni igihe abakoresha n'abakozi bakwiye kugirana ibiganiro byubaka hitawe ku bihe bidasanzwe turimo kandi hagamijwe kwirinda impaka z'umurimo. Bagafatira hamwe ingamba zo kubungabunga umusaruro bari bamaze kugeraho no kunoza kurushaho. Mu gihe hari ibikorwa by'inzego za leta n'iby'abikorera byemerewe kongera gukora ariko buri rwego rugakoresha abakozi b'ingenzi abandi bagakomeza gukorera mu rugo hifashijwe ikoranabuhanga ni ngombwa gukomeza guharanira ko umusaruro wifuzwa ugerwaho. Imikorere n'imitekerereze misha iri mu bizadufasha guhanga imirimo misha duhereye ku masomo twakuye mu bibazo byatewe na COVID-19. Twese nidushira hamwe tugakora cyane mu buryo budasanzwe tugashigikira ibikorerwa mu Rwanda no guhanga udusha tuzatsinda ingaruka za COVID-19 mu rwego rw'umurimo. Mu gusoza ndabashishikariza kuzakurikirana ibiganiro bizatangwa mu cyumweru cy'umurimo dutangira uyu munsi tariki ya mbere Gicurasi kikazasozwa kwa kane tariki indwi Gicurasi 2020. Ibyo biganiro bizaca kuri radio, televiziyo n'imbuga koranyambaga mboneyo kandi umwanya wo kongera kushishikariza abakoresha n'abakozi gukomeza kubahiriza amabwiriza yo kwirinda COVID-19. Dukomeze duteze imbere ihangwa ry'umurimo dushigikira ibikorerwa mu Rwanda no guhanga udusha. Mugira amahoro.